Irapa gahoro gahoro gushika yose iheze. Igisigaye ni giki abasigaye gusiga ku mugati byonyine. Bakunzi ba PTV turabasuhuje. Karibu kandi muri cha iganiro mukunda cyane Test with me. Uno munsi tuza kubigisha gutegura amafunguro ya mu gitondo ari with a breakfast cyangwa petit déjeuner. Tuza gukora egg sandwich n'umugati woroshye cyane ushobora kukorera umuryango wawe mu gatondo muri muri weekend cyangwa ufite abashyitsi byo mu gatondo, ibintu byoroshye byoroshye cyane. Karibu tubane nanje. Nkuko twabwiye rero, egg sandwich yacu dukoresha ibirungo byoroshye kandi na kanya gato cyane. Ubwo turakoresha amagi, first of all, of course, koni egg sandwich. Dukoreshe ham ariyo jambo, dukoreshe itomati, dukoreshe ibitunguru poivron, aga persil, dukoreshe magi, mayonnaise, royco, ketchup, black pepper ariyo bita na pilipili manga, hama bodo dukoreshe n'umugati. Icyo dutangira, turatangira amagi yacu tukaya amagi turayitonora ya magi yacu twahejeje kuyatonora ubwo tuyashyira ku ruhande tugafata ibitunguru tugafata igitunguru tukayikatamo kabiri ubwo tugakata duto duto. Tufata poivron yacu dusoje gukata ibitunguru turakoresha igice cyonyine kirakwiye turabanza tugakuramo imbuto tugatata tugakata kwa kundi nyene duto duto. Yo dusoje gukata poivron tuca dukata inyanya niyo tuba tugakuramo bino by'indani izi mbuto tugasigarana uruhu rw'inyuma gusa dusoje ca dukata kwa kundi nyene twakata ibindi duto duto zayonya zacu turasoje kuzikata tugashobora tuja kuri twa dupersile natwone tudukata kate duto duto nkuko twakoze ibindi dusoje tuca dukata za ham zacu. Mise en place yacu ikaba irarangiye. Ubu cyo tugiye gukora ni iki? Tugiye kumixinga ama ingredient yacu yose. Turatangira ku magi, dukoresha wrap, dukoresha hano kuri tuno duto duto. Ntabwo tugira binini cyane. Tugafata igi rimwe rimwe tukarirapa. Irapa gahoro gahoro gushika yose iheze. Cyo dufata ya vegetables yacu tukayavanga za nyanya bya bitunguru na ya poivron tukabishyira hamwe. Ngo tumaze kubishyira hamwe turashyiramo aka vinegar gakeya kugira bice ama bacteries yose yoba arimo. Ushobora gukoresha vinegar vine gutayifite ushobora gukoresha n'indimu nta kibazo ntacyo bitwaye. Kasha tuvanga tufata ya magi tukashyiramo ya vegetables yacu tugashyiramo
ya persire ntabwo dushyiramo kenshi cyane nyuma tukongeramo za ham mwibona ko bicayifata n'akarangi gasa neza ko n'amabara menshi atandukanye biba binabereye ijisho byonyine kureba tuca dushyiramo bya birungo bindi rero babisigaye turashyiramo mayonnaise turashyiramo ketchup dushyiremo aka black pepper aka cube magi kamwe dushyiremo na karoyiko ntabwo dushyiramo kenshi nako turashyiramo gakeya hama tukavanga igisigaye n'igiki abasigaye gusiga ku mugati byonyine urabona amakala aba arimo harimo papo harimo red harimo green biba bisa neza cyane tuje tukarambikaho umugati dusoje gukata kwa kundi tumwe nabereka ubucu gafata ugaterura ukagatereka like this unabona ko biba bisa neza ko nababwiye n'amafunguro yoroshye cyane ushobora gukora uri mu rugo kandi bigafata akanya gato nkuko mubibona ya egg sandwich yacu iratunganye karasa neza karyoheye ijisho kandi no mu kanwa ni ubu rero wa mwanya urageze wa mwanya mwiza wo gutestinga hamwe natwe karibu dutestingane bakunzi bacu turasubiye kubasuhuza kandi tunabona amafunguro yacu are ready nk'uko mubibona dufite umutumirwa yitwa Gentil UC Gentil 83 salama bro salama salama meze neza fresh kabisa karibu cyane muri PTV muri kanyo cyacu test with me ni uno munsi twifuje gutestingana nawe yego karibu asante sana tukuri ko bimeze wumva gute mbese gato ntabwo urahe numva nashaka kumva uko ibintu bimeze ntabwo uko uburyo buri kugenda bwiyongera buri ibintu ni ubushake ugahita umbwira rero ukuntu ibintu byitwa numva especially kuri njyewe numva biryoshye umva ibyo utuntu turimo yitwa egg sandwich ni breakfast yoroshe ushobora gukora mu rugo hamwe mubyutse mwese muri mu rugo nawe mubana ni akantu koroshe gafata akanya gato ni amagi ni jambo ni tomati n'ibitunguru mbega ibyo bintu byose bishobora kujya mu mugati byose tukabivangira hamwe bikaca bitanga akantu wumva kameze kuri kurama nibwira ko bino bintu bifite na vitamine yo ku rwego rwo hejuru wanewe wambwira umva nta mwene mu byumva amagi ijambo mwari ko si ntabyibuha ntangana ku mwazi mwari ntumara ko usanzwe umusore ari bo aba ari kugira nyine amayoneje uba watakaje umuntu aba yakuze aba yagize ke wirirwa umunsi wose umeze mpeke
ariko kandi abashiti banje baragakeneye kabisa nta kibazo na kimwe mugakeneye mushaka muri ntahantu ugashaka mukora ku rutsinga gusa PTV muri description harimo nimero za Peter's Breakers muraduhamagara tubakorera mu kanya gato cyane mwishariye atakiyo na kimwe muzi delivery kabisa mukanya gato no giciro kiri hasi cyane oya nje ndabyumva ko nta ninuza nta nubwo ari bya bindi byo byo gutuburira abantu igindi kuryumvamo jambo ndi kuyumvamo apana bya bindi byo gushyira mutuntu twiki niki niki nebana agatomati karimo numugati urabyibushyereka cyane ibintu byose muri Peter's Breakers numugati ukorwa mu Peter's Breakers byose byakorewe hano ni kuvuga ngo aka kanya tuvugana ndamutse ntanze komande nahita nyibona nkuko nyemishaka cyane gose okay bakunzi bacu mwabyumvise address nta yindi ni Peter's Breakers hama subscribe mubyibagire kaga kengeri uko video yose sohotse muba abambere kuyibona tukashaka kwashimira rero ko mwabanye natwe mwabaye na janti tugatestingana hamwe reka tubareke namwe mutestinge kuvyo mwatekanye natwe bo janti nawe uta wakoze kutwitaba thank you so much Peter's Breakers.